ubundi ubwo ngubwo kugira ngo unsuhuze kangahe ntitwahuye ku muhanda ntiwansuhuye nishimye kuba waje mana kambaze mbabwira utagira ngo wowe nabahene nabagaruye kubera urukundo rwinshi mbakunda nabagaruye kubera ko byibura nari mbakumbuye natwe tugukumbuye nibaza gusa ubundi bari kumfata ku ngufu we inza nyine iyo tudahura kuko bari naramaze kuvuga ngo nagakinye neme mu biruhande yose ubu ndararaye muri ruhorora kandi numva ngo ibona barayi mu muhanda babafata ku ngufu shaka ngufu urahagera ni hano nose mama mumeze neza umeze neza ko mbona utameze neza mubyeyi we iyi myaka yose wabaga hehe koko ndi kuyita imyaka ni igikabyo nyine ushyiramo n'igikabyo wumvaga se naratinze ese wabaga hehe nari naragiye kureba birasa ameze ati ko mbona utameze neza mubyeyi araha ariko nawe ntameze neza ararwaye usana wabaga basi wogaga uri kubona nsa nabi kubona nsa nk'umuntu utarogaga amatibo nyine ndabona umeze nk'umuntu ufite ibibazo byinshi erega buriya ngewe nzi kureba umuntu nkatamumenya nta bibazo nari mfite uri umeze neza cyane waryaga ahubwo wenda icyahindutse ni uko naryaga ibiryo bitatetswe na matibori ariko ndabona ufite inkuru nyinshi ushaka kongera kumbwira ngerega mba numva nahora nkuganiriza igihe cyose nizere ko waje wazanye imico myiza kutarwana ubwo se wabanza nkakunyuzamo urushyi ukareba niba ari Karine wagarutse niwe ndakubaha kandi ukwanga ngo ndi gusa nabi reka turebe ko ari Karine wagarutse birasanga ameze ate ararwaye ntabwo ameze neza waramubwiye ko umwana we nako ari umwana kuri byo birakureba amatibo erega kuba warumvirije ikintu ukakimenya ntabwo bisobanura ko ibintu byose ugomba kujya uza kubimbaza uri gushaka kutubwira ati yarabyemeye cyangwa ntabwo abyemeye ibiki se yemera ko ari umwana wawe nyine we ko uri mama we kubwira umwana ungana akora ngo ndi mama wawe kuri iyi si ntabwo biba byoroshye reka natwe twarize tuba tuzi gusoma abantu mu mutwe none nanjye uri kunsoma mu mutwe mpita menya ibyo utekereza ugira ngo akunda ajya kunkubita se ntabwo nabaga nzi ko ugiye kunkubita nabaga mbizi wajya kuzana ukuboko ubu se ngiye gukora iki ubu ngubu ugiye kutubwira ngo ni nkuve iruhande aho ngiye kugukubita oya mubyeyi none buriya icyo nshaka kukubwira nyine nakugira inama aho uvuganaga na birasa ntabyo ntabwo ari birasa nako gakiri watwumviriza se kuki ukunda kumviriza njye numva wumva iyo ngeso atari mbi njye numviriza bitanjemo ndigendera gusa nkatarumva ibintu bari muri harakinguye mwiriwe mana we ni wowe amakuru ni yibaba we komera cyane muraho mana we muraho neza yewe kana kawe bite ni meza urakomeye ko gafite ubwenge bwinshi sha wenyine burya cya gihe narakangutse ndagushaka ndakubura mbura aho nzagukura mana we uje kunyishyuza oya pe ni ukuri ibintu wankoreye sinzi ikintu nakwitura ntabwo mbizi sinzi icyo naguha kugira ngo byibura gihwane n'ibintu wankoreye yashyitse umutima hamwe none se kugira neza nyine twese rega tuba tugomba kugira neza kuko natwe ejo biba ari twebwe nyine ntabwo bisanzwe pe ariko nareba mu nzu wenda nk'akantu 20,000 se wabyemera oya nta kibazo ni ukuri nta kibazo oya ni ukuri pe ngiye mbwira reka nkuzanire byibura ikintu mu nzu oya ntacyo
nta kibazo muraho neza ni byiza Gwera bite wese umushakane muraziranye turaziranye ni umushuti wanjye umva yaramfashije biteye ubwoba mwari muziranye na mbere umushuti wanjye maze aje kuba hano ni ukuri yewe byaba ari umugisha pe byaba ari umugisha kuko ubu nibazaga ikintu namuha cyo kumwitura ibintu yankoreye nkagishaka mu mutwe nkakibona ni karibu oya ese ne kwimeze nta kibazo ni ukuri murakoze ni karibu mama ni karibu bite murakoze cyane birasa uriya muntu yaramfashe sinzi ukuntu Imana itembera ngo hagarara aho hantu ibintu bagiye kuvuga birakureba Bose mu bintu navuganaga na Gakire niki kikureba muri byo ikindeba rero ni uko urumva bitewe n'urukundo ngukunda si ugukunda nyine cyane ahubwo bitewe n'ukuntu nkwitaho numvaga muvuga ngo ibya divorce mubyeyi ndakwinjiza ntuzahe uriya mugabo divorce kuko uyimuhaye wakicuza mukomeze mugire ibihe byiza ngiye guteka mbazanira ibiryo byose uzi utetse se babiriye ntabwo wavuze ngo wasize utetse agiye ashaka kukubwira ariko nyine nuko utari kuba umwanya ngo ngaho bimbwira ubwira ababiriye nyine bimbwira kandi munyirukanye ngaho genda Gakire hari ibiryo byose wari watekeye abantu 3 byose arabimara we Matibori karame mubyeyi Gakire yari ibiryo wari watetse muri buryo wowe na Bahena n'undi mushyitsi we mushyitsi ntabwo usimbi ko ushaka guteranya ariko hari umushyitsi w'imena ukurusha ngwino hano ntabwo watsinda nyine garuka hano rwose reka nkubaze reka kuza wahengetse uwo mutwe kankubaze kandi unsubize si umwe ngo warize bivuga ngo ufite ubwenge ariko abantu bose batize ntabwo ko bafite ubwenge abatize bose siko bafite cyangwa nuko si ukuvuga ngo ababizeye barabufite bwinshi ahubwo njye nuko ntihariye wowe urihariye ngiye kukubaza unsubize nk'umuntu ufite ubwenge ari Gakire wari wakwirukanye yego ari na Karine muhuye akakugarura ninde ukwiriye kubwiza ukuri uwo ngomba kukubwiza ukuri rero ni Karine ngaho mbwira nyine ibyo biryo atetse mwari kurya muri abantu 3 wowe na Bahena na Gakire Gakire yari umuntu umwe arabimara oya yabisangiye n'undi mugore uwe mugore uramuzi usanzwe umubona ndamuzi ariko ntabwo nibuka izina rye Matibo nkoreho ubwenge bwinshi izina urarizi ku izina ry'Imana ntabwo izina rye ndyibuka Matibo ukuntu ukunda kumviriza nta kuntu waba utumvirije ngo umenye umuntu uri kurya ibiryo nzi n'indi ugira uri kurya ibiryo wari ugiye kurya ariko ntabwo yabiriye mari kandi gusa amasaha 5 niba bamaze kubirya babimaze we n'uwa mugore nyine ariko ibyawe byose uwo mugore uramuzi basomanye ntabwo ibyo mbivuze pe sinzi ukuntu biri Matibo urabimbwiye ngo marando sinzi ukuntu mvuze gusomana kandi ntabwo byo nashaka kubivuga ariko byabaye managira ute ntabwo byose sinzi ukuntu biri kuza biri kwizana bikavara bikahita biza ushatse kuvuga ngo Gakire yazanye undi mugore hano bararyamana baranasomana nose ubwo kuri zubaye kugira ngo ubone ko ndi kuvugisha ukuri nyine ko okay niba ushaka kuvugisha ukuri kugira dukomeze tubane mu mahoro uwo mugore ninde ibyo byose kandi nicyo cya kibazo nari mfite cyo kujya kuvuga kandi batabimbajije nyine ndabikubajije ntabwo ari uko batabikubajije nge ndabikubajije ihanagure neza amarira ashire kuko nta muntu nigeze nkukubita se nagututse ngaho mbwiza ukuri uwo mugore waje hano akaryamana na Gakire baryamaniye he mbese none ukuvuga kuryamana ngata numva ngize ubwoba ariko ukuntu babikoraga we kose kabwiza ukuri umugabo wawe aho babuze nyine ni wa undi nakubwiraga ngiye n'abahena mu muhanda erega ikibazo cyanyu muri kumumbwira ko ntabwo mumbwira uwo ari we nigura muzi ako kumuvuga ni ikibazo ariko bahena aramuzi bahena we ndabizera bahena ejo mbere ko batwirukana byari no kumuvuga izina mbere avuze Karine Karine ari ngewe bana we undi muntu genda ujye kunzanira Bahena bahe ngwino bivuge ni wowe ubizi byose
yaramfashije yanjyanye kwa muganga. Mana yanjye buriya nari ndi kwibaza ikintu namuha, ntangize ngo aje kunyishyuza. Yibaba we, ariko disi ubwo wenda mugiye kumufasha ni amahoro. Biranshimishije cyane. Ibaza umuntu kugufasha atakuzi ibintu nari namukore, ariko Imana igira neza pe. Wenda ubwaje kubanga nanjye namwitura. Birasa kuri kundeba nabi. Nakoze iki? Birasa? Se n'abagome namwe umuntu abagire neza murabimenya. Nzi ko nta kintu kiza umuntu yagukorera ngo byumve. Ubihe n'agaciro. Narahindutse birasa. Ndabibona ko wahindutse. Wabonye abantu bagira umutima uko bamera. Ibaze kubona umuntu nk'uyu w'umukene utagira ikintu utagira n'igiceri cy'icumi. Akurusha umutima arati waravukiye mu mafaranga, warakuze wiha ikintu cyose ushaka, noneho ugatinyuka ugafata umuntu nk'uriya, ugafata ibicuruzwa bye ukabimena. Ko narize birasa, narize bihagije nukuri birasa. Isi yaranyigishije pe, nukuri ushatse umbabarire, ariko se buriya wambabarira. Aguruka Rati, ntabwo ngiye nawe nabaho duhanganye pe, sibyo? Kandi uri mushiki wanjye rega. Nibyo. Ndagukunda mama igikobwa, sibyo? Kandi imbabazi rega twaraziguhaye, twese twarakubabariye, sibyo? Gusa ariko ukwiye gukomeza ukiga. Hari irindi shuri wari ukwiye kujyamo, nibiba ngombwa nzanakurihirira rwose. Ni muri enteri nawe ugende wige. Gusa muri gereza? Kese ari ubwo nkubwiye ko nzakujyana muri gereza koko. Nkubwiye ko hari ikigo nakuriramo ukajya kwiga, kuko ngiye nkeneye yuko ukomeza amashuri. Buriya nubwo wize kaminuza ukayirangiza, ukeneye kongeraho n'andi mashuri y'ikirenga. Nta kibazo, nukuri urakoze cyane. Urakoze cyane birasa, nukuri Imana ikumpera umugisha, nukuri pe. Kandi nukuri ndashima. Ese kaguru nikarakira neza? Halo, Tony. Bite sheri? Imva nkubwire. Umva urandega amatwi. Zahinduye imirishyo mbabara utagira hano Karine, ngiye kubona mbona ngo mbona tejemo. Urumva? Nese ubwo nakora iki nyine? Ngiye kubona mbona Karine araje, kandi noneho sinzi hano ahure nabaye na Matibori araje ngowe. Nabiruka ngiye kubona mbona nyine yabagaruye. Turabyenze ngwite nyine kuza bo biretse, aho gushaka ubundi buryo waza nyine nk'umuntu uje nko kumusuhuza, nk'umuntu mwari maranye igihe nyine mutabonana, uze nyine nk'umushuti we, ntuze uvuga ngo ibya sheri niki. Iryo zambo urisubiza uri kuwe tubanze turangiranye ibya Karine, none mbona yaje yariye n'amavubi. Nyine we ngwino ariko uze nyine ku giti cyawe, sibyo? Ntuze witwaje ngewe, sibyo? Ntugaragaze nyine ko ari dire dupanga. Bara nyine nibaguma kuzana amagambo turabendura abasazi, sibyo? Ubwo byane byataza gucika uvuge ngo sheri ngibiki n'icyo ugasaka ari nakumenya ijisho. Uranyumva Tony? Ibyo kubikuza bubiretse kabisa. Umuntu Karine kuntu ari kurera kundira nanjye bwaje nkenda nko kwinyarira. Birarize birakomeza. Umugambi ni wa wundi wengwe twahita umujishe n'undi. Ntago ndafitanye nawe urabizi, urumva? Wengwe ino nawe wese ije kuranje rwanjye nambwe ibintu muganire nyine, wowe ngwino tubindura urabibona wahageze. Sawa sheri. Agimane yewe yo muhahurira mana yanjye we. Waje gufata imodoka? Sha, abadutwitse mba nkuroga. Mbega Imana kuntu igira amaboko.
Tony umva no gushaka plan B imukura mu nzira ntabingibi ntago twabiva murumva we ngwino unimba roje z'umusuzuzi zisanzwe umuntu warukumbuye ntugaragaze ko hari n'ikintu kimwe ngenge panga nawe bahenana nuza n'amatibori bagira ikintu bavuga tuzabendura bazo tubabwira ko arabaze nunda azaza ko bavuga amagambo babonye sawa rero ngo ndaza kumva waje mwabonanye kandi wasanga ntari nagiye kwitara kuko iyo nini ngo nawe mu nzu nundi usanga ari nduru gusa ariko uza wikandagiye none udasanga abana bamubwiye amakuru akari murore kongeye imbere ya oya yabahamagaye bahagarika imbere yanjye ababaza nimba ari ikintu ngiye n'abana nabavangamo bavuga ko nta kibazo dufitanye sawa ngo rero umenye nyine ko ibyo kuba tubanye bibaye bihagaze sawa mane ishimwe ari mpfuye gakira nta sha Rati oya ndabizi ko uri umwana wanjye ntabwo wabinkora twahanye igihango uri amaraso yanjye uramutse utatiriye igihango cyagusama kirazira Rati ndi mama wawe mama ndabizi ko njye nawe twahanye igihango cy'uko umwe nakora ikosa undi azamubabarira ariko ndumva naniwe pe ndumva umutima wanjye utakibashije kubyakira ku buryo gukomeza kukubona umeze kuriya ubayeho muri buriya buzima mama byarutwaye ko napfa nkivira kuri iyi si kuko kubaho ntacyo bikimariye Allô? Oui, bien makuru. Unse kuvuga wihuta vuga gake ntabwo habaye iki? Ngo? Nese papa wawe yarwaye iki kandi? Nese basi mama yavuye mu bitaro? Shabe suri ndumva ufite ibibazo byinshi. Mukuri nyihanganiye ntabwo nabaye hafi. Telefone yanjye nayo yari yarapfuye. Nese basi papa amerewe ate? Shabe nukuri nanjye maze iminsi ntari mu kazi. Nta mafaranga pe mfite kano kanya. Kandi kubwira ko maze iminsi ntari ku kazi. Ntacyo basi hangane ndaza gushaka ubundi buryo mbigenzamo. Sibyo ihangane. Ntacyo kangerageze mvugisha abantu ndaza kureba uduke basi ndi bubone ndatukoherereza.
nanjye ndawukunda Niki genze gute? Yambwira nta kibazo. shaka isi wa muhungu nakubwiraga dukundana Undi wo mu cyaro? Yego. Yagenze gute? shaka papa we nawe ararwaye ararwaye kandi akeneye amafaranga Shapori kabisa. Kabyumva. nta mafaranga na make nsigaranye Mwarisa humura none se. Ikibazo rero nanjye nta mafaranga ubu mfite pe. Ntabwo mpagaze neza. Ariko se ubundi mva nkubwire ko ikibazo kigiye gukemuka. Ko umusaza wanjye wambwiye ngo muri inshuti wamubwiye akaguhereza amafaranga. Hano bizi ko ari umwana mwiza ntaribi. shaka isi byayo ntabwo nabikora Uya yewe guherana ibintu yaguhereza mubwire. shaka isi maka yaramfashije bihagije ntabwo nakomeza kumurundaho ibibazo byanjye pe None se Maka ibyo yakoze nibyo byari bikomeye kurusha ibingibi ni akantu toto kuri Maka. Urabizi Maka yakuzanye uba hano, Maka yaguhaye gifti singiyo, Maka nta kintu atakora abantu be nabikubwiye mu kanya. So rero wowe mubwire arayaguhereza pe sibyo nuko arayaguha. Wigira ubwoba ariko reka ibyo tubyihorere ntabwo akantu kose kajya kabona ajya nirukira kuri maka bimukubwiriye se basi watinye no kuri nagenda nkabimukubwira ngewe n'umusaza wanjye ntabirenze nta kibazo shamureka naruhuke rega banananiwe okay ndabigenza Ukoye umeze ute se ndashima Imana urashima Imana urashima Imana cyane rwose undi muzima se namwe mukaba muri bazima watwemereye se njyewe ku mutima wanjye urakeye umwanjye nta kibazo ngifitanye namwe pe kubifuriza ibyiza rero ndumva ntacyo byaba bitwaye ese rate mubaze ndakumva iyo wirebye neza usanga ukwiye kubabarirwa kubera iki se umwana hari icyaha kitababarirwa kuri iyi si no mu ijuru ahubwo se ari ikibazo gisubizwa ikindi subiza iyo wirebye neza ugasubiza amaso inyuma ukareba imyitwarire yawe imico yawe ibyo ukora usanga ukwiye kubabarirwa njye ndashima kuba mwarambabariye kandi numva nawe warambabariye nta kibazo na kimwe tugifitanye pe ni ukuri warababariwe ese ntabwo wambabariye umwana njyewe umwari nkubabarira njyewe umwari nkubabarira ese iyo wireba usangwa wowe ukwiye imbabazi n'ubugome bwawe nta mwana nakwizera ko wowe wahinduka wowe uri nk'ikirere umwanya muto ikirere kiba gisa neza undi mwanya ukabona imvura iraguye dore kandi nanone ugiye kongera usomeho hasi ufite ikihe kibazo mani ku buryo usigaye ugendana amacupa y'amazi ndwaye umutwe kandi uri seri ariko turimo kumera neza
jya unywa amazi bro se bite byawe ibaze nanyweye amazi rero umva mubwira ahubwo tuvuze amazi ntekereza amazi ya nyayo urekanye n'aya ngaya man niba ari iriya service nkoreramo bro ndi kumva mfite stress yatanje iki cyumweru man sikora umurwayi wapfuye gutya murebe gutya ufite inkomere nyinshi noneho barisuka muri iyi minsi twabuze n'aho tubashyira kandi ibyo uri kubakorera ni wowe wenyine ubishoboye abandi wenda bari umunsi bazi se babandi nyine baba bari aho ngaho baba bakeneye kwiga ndanabirambiwe gukorana n'abantu bakiri kwiga natwe uri kwihata amazi aho kunywa akantu gasembuye kanywa amazi kugira ngo nitegure witegure ntuzi ikintu nshaka ubu ngubu witegure mubwire ubu ngubu ikintu nshaka kujya kunywa icupa ariko nkarisomera kwa Mona Lisa kiriya cyane ubundi uri kukibona na byeri imanuka neza nicyo kintu ndi kumva ubu ngubu nshaka nicyo kintu ubu niwo muti wonyine nyine none ese uramukura reka tugikorera hariya yakorera reka genda byo baramwirukanye ntabwo bimenye se man sindaheruka igihe hehe shawe mbwira ahantu aho ariho hose niba bicyangwa ubwo twahita tujyayo asuri seriye mara umujyeri n'akazi ufite uburyo kangana oya nyine kuruhuka urumva oya mbwira niba uhazi mwana se navuge ngo yatuzadera sorry turebe oh wow uze kundindira tuze kwirebana si byose okay biva amakuru se sawa meze neza yameze neza so what akandi kanya ukabona izuba riravuye mbese wihinduranya nk'ikirere nawe nzi neza ko ubizi si ubizi neza ntubizi kugeza ubu ndi kukubaza wowe witekerejeho usanga aho kwiyimbabaza yego cyangwa hoya urazikwiye yego ushingiye kuki Nese Yuda we ntiyababariwe. Yego di. Nawe uri Yuda wo mwisi. Ubu se mfite ibyaha birenze ibyo Yuda yakoze ko ariko umwana ko umutima wanjye wakeye ko nasabye imbabazi. Niki wumva nakora kugira ngo mbabarire? Tubohoke twese muri iyi nzu tugira amahoro. Shana kubeshye. Njye ntabwo ndi indyarya. Shatse kuvuga iki? Ntabwo nakubabariye. Weho no kukubabarira bizangora. Cyakora nzakubabarira umunsi nabonye waryojwe ibyo uzi neza wakoze. Cyangwa se wabyishuye. Nese umwana. Ukeneye ko njya muri gereza kugira ngo mbabarire? Ese ubundi buriya nabyo bibaye byiza wayijyana. Byananshimisha nafata umwanya nkanabinywera. Ati uri umwana mubi ako sinanakurenganya kuko n'uwakubyaye mwese muri bamwe. Ariko isi iracyagushakira ibirungo, umunsi yabibonye izagukaranga. ariko wa mana we ubu ni iki ntakoze koko? Se koko sinkwiye imbabazi ku buryo umwarambwira ngo ni iki se ntabonye kuri iyi si nkeneye kubona kugira ngo mpabwe imbabazi koko? Wa mana we ndakwinginze hindura umutima w'umwarambabarire. Ndakwinginze nibinasaba ko njya muri gereza kugira ngo mbabarire
ubwo amahitamo arabara yawe nyagasani. bro man nibaraguzaga bino bintu byose umuntu ndi kukubaza aho ari hano. none se nari gukora iki? No man mbwira ibintu byose ndi kukubaza umuntu arisa kandi ari hano. Juste twari tugitangira kubivugaho nari kuza kubikubwira tu nta kindi cyadanje. Kuva ryari? Mbara umbwira igihe mumaranye igihe kingana iki muri ko? What's this for? Ariko man uko fuck you man. Nisi ko mbona gute ngiye nkujyana ahantu nzi ngo turajyana ngiye kukwereka umuntu warangiza pafu minota mike nkamusanga mu nzu yawe. Mark, nta nubwo nzojya kukwita. I got you bro, I got you. Wait. Mark, ibi bintu byose nabyibaraguzaga ona Alisa arimo hano. Like mwabaye nk'abagabo n'abagore, sibyo? Sebase nta nubwo wareka nanjye muvuga. Akambwira. Actually what mbwira? What the fuck? Ese nta nubwo watumana navuga man. Mbwira. Vuga wikibaraguza ngo actually tell me. Okay. What's going on? This is serious. Man, baby baramwirukanye ku kazi. Urabizi ntago nasibaga kunywera hari ahantu. Nta munsi n'umwe naryama nahageze. Noneho nza kumenya ko bamwirukanye. Ubwo rero ndavuga rero niba adafite ahandi ho kuba. No, akazi naho yakoraga ntabwo ariho yabaga. Kute yaje kuba hano? Nta hantu yari afite ho kuba, nta n'akazi yari afite. Ndavuga rero ntaza bari mu rugo. Hano mbana na sister wanjye mane ntago turi mu rugo twenyine, mbana na sister baba bafite icyumba cyabo nanjye mfite icyanjye. Juste ngiye nabikoze nko kumufasha. Kandi ikindi mane wisara ibyo uri kuvuga nanjye narabigerageje byaranze. Wagerageje iki? I know ndabibona ko wabigerageje. Ntago byanze. Kuba arimo hano ntago byanze. Mane ndakuzi ntago nta muhungu ntukigire utagatifu kumva mane. Agaciro imyaka maze nziranye nawe. Kandi wakagombye kuba ibyo ngibyo ari wowe wabitekereje. Ninjye mbikwibukije rero basi. Iyo ubyibutse. Wizabiranwa n'uburakari ngo ugiye kumbwira ibintu by'amagambo namwe numva ngo kubera ko. Sibyo. Man narabigerageje kumutereta bro. Sinari nanazi ko wowe wenda bari feelings nimwe zihari kuri Mona Lisa. Iyo nza kubimenya nari kuguharira tu. Gusa njye nabikoze nko kumufasha. Ibyo kuba mukunda byo naranabyirengagije sinki nabimubwira. Man afite niba nanjye akababy nanjye no kuvugisha. Afite akajama ngakunda ngo biganye primaire bro. Nese ari hano mu ruhe rwego man. Ari hano as a hell. Trust me bro. Ndamubwire man ntabwo ndi umwana ntabwo ndi igicucu. There is stress ufite wiza kuzintura man. Sibyo niba udashaka kunyumva ibyo ndiko kubwira. Man. Uko ubishaka to? For real? Yeah. Bro, for real? Yeah. Like nta kindi kintu muri gupa. Ese ndakubwiza icyo mani kugira ngo mwize. Why? Hey, wamaye ariko nk'umwe amazi mamwe. Nisi ninduze kara yawe nzanye. Sana. Vamos por isso. Sawa bitose. Stress neza. Ndi kukwitaho muri iyi minsi. Bahise sha. Nese kumwera hera. Wakagombye kuba bikora. Ariko bahene Imana irankunda koko. Barimo ngo nigire inama y'abagabo. Nibwire ko hari ibyo ngomba kuvuga n'ibyo ngomba kureka. Ariko rwose ngisa itaragera ngo ntiyakureka. Ni inama nigiriye pe. Bega batibori. Arahuragura ibintu byose. Agahuragura agatariya. Ariko sera iyo nza kuba naramubwiye ko babuja bamugambaniye kumwica. Ko umugabo we ashaka kuzamuhitana kugira ry'imitungo ye. Ariko umugambanira. Umutwe wari kushyiraho amafaranga ngo bawuce, bawurigise. Haka imiryango ye yabayitera. Bana gasana. Ariko ntacyo bivuze.
nta nicyo bivuze kuba narabyumvishije simbibwire Matibori ni inama ziba nigiriye kuko nabyo abivuze aka kanya rwose nanjye bakambamba nkaba ndizize nanjye nigira inama y'abagabo ndaceceka aho kugira ibanga ni byiza koko ariko se ko umunwa wananiye urasi nzagira ngo abimubwira ni igitangaza ye ariko niyo nabivuga ibyo babivuga byagenda bite Matibo wumvishije iki Matibo mbabari wumvishije iki wumvishije buri kimwe umwari oya wirira oya beshavura Imana irakoze wanyuze mu buzima bubabaje Imana irakoze